Ah yes, reka twongere tubasuhuze kandi tubifurije ijoro ryiza kuri mwe mudahima kudukurikirana umunsi ku munsi. Guhera ku masaha y'ijoro namwe tubifurije ijoro ryiza, kuri ku masaha y'igitondo tubifurije igitondo cyiza, ariko ku masaha y'igicamunsi tubifurije igicamunsi cyiza. Tugarutse mu za gahunda nk'ibisanzwe zo kubageza amakuru menshi abatandukanye, abayuriwe ku rugamba operasiyo zose umutwe wa Vetura uri ukora muri access zitandukanye, hano muri za Nyakajanga na Nteko ndetse no mu bindi bice bitandukanye hano muri za Sake, muri tusoye twunamiye Sake turibuze kuba tuhagaruka. Emva tuhakoreye operasiyo idasanzwe, hari operasiyo rero yanakoze ndetse iza no gufatiramo intwaro nyinshi cyane, nk'uko nari nababwiye ko ndetse kubabwira intwaro zose bafashe, dore ko n'intwaro zimaze kurenga ijana. Ni intwaro nyinshi cyane zirimo intwaro muri bwumve nshya, tubuze kuba tuvuga muri aya makuru kuko ni intwaro zafashwe ari nyinshi cyane. Ubwo rero tubuze kuba twikoza muri axe zitandukanye, muri ibyo bice bitandukanye, muri tumugaruke muri za Minova diplomate iri kurara ikorwa, ndetse n'abasirikare baraye muri za Nyakajanga ba FARDC baraye bakikije Nyakajanga, kuko umutwe mvuta niwo uyirayemo imbere. Ariko nyuma yaho nanone mu bice bikikije Nyakajanga rwose abasirikare ba FARDC baharaye cyangwa se niho birariye. Baravuga ati mu gitondo cya kare turabyuka tuhagaba ibintu byitwa igitero karabutaka, murumva ko rero ibintu bitabize korora mu gitondo. Ndetse tuze kuba tunababwira hano muri za Kibumba turi bwikoze mu bibaya, turi hanwe byinshi bitandukanye. Ntabwo tuze kuba tugaruka kuri ibyo gusa, tuze kuba tunagaruka hano muri za Bweramana, naho hari gukorerwa ikintu cyitwa deployment idasanzwe. Tuze kugaruka hano muri za Minova, tugaruka hano muri Rwindi, muri teritwari ya Rucuru. Ubwo ngubwo Rwindi hano naho ntabwo ibintu byifashe neza, kuko hari gukorerwa deployment idasanzwe, kuko mu masaha y'umugoroba ubwo FARDC yaje kuba ikurikirwa hano mu dusore twunamiye za Sake muri za Nyakajanga, naho bagakubitwa baje kuba bagira gutya na mwambariro bongeye kugerageza ariko barakubitirwa. Naho ubu tuzi kubabwira n'ubundi mibare myinshi cyane yaje kuba bagwa ku rugamba, ndetse tunababwire n'imibare yabaraye bakomeretse cyangwa se uko ibintu biraye muri rusange, ndetse tunagaruke n'ukuntu imirwano umusange rose yagenze, uko batakaga ndetse n'uko bakoze amaoperasiyo agiye atandukanye. Ariko nk'uko mwabyumvishe mu kiganiro ntabwo ndi njyenyine, ubwo kuri mikoro ya mbere murahumva Bwana Razo aka Bazoka, kuri mikoro ya kabiri muri kumwe na Clovis cyangwa se Rokete cya Topido, mikoro ya gatatu yego ni Bwana Edi n'ubundi aka Katyusha n'ubundi tuba twagarutse kubagezaho byinshi bitandukanye. Ariko mumbabarire mundebere namwe, mumbabarire mundebere imbonera kure, abanyabitenge bari gukora ibintu bidasanzwe muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Abanyekongo niba ari uko mbega badaturuka mu gihugu kimwe, rero ni ibintu bari gukora rwose ni ibintu bitari byiza ijana ku ijana. Ntekereza ko byagakwiye kuba byakosorwa n'abandi bakaribireberaho. Ibi ngibi ni ibintu bidasanzwe biba bibera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, abantu bagenda bahisha. Ntekereza ko ijana ku ijana ibi bintu ndabyamaganye ngiye kwifata ukarasa abaturage muri ubu buryo. Imbonera kure wambaye n'imyenda noneho mu gihugu kitari cyawe, mu gihugu kitari cyawe. Ibyo byose Bwana Edi turaza kubisesengura, dore ko hano n'ubundi mu mujyi wa Goma, nyuma y'uko bita Jean Jacques Mamba atangaje amagambo akomeye avuga ko ubutegetsi bwa Tshisekedi bugiye gusigara wenyine bakajije icyitwa umutekano muri uyu mujyi wa Goma. Bimwe muri bya BM karabutsaka birimo biradiporengwa muri uyu mujyi wa Goma, hakajijwe umutekano ku rwego rwo hejuru kugira ngo uyu mutwe wa M23 utaza kuba ufata uyu mujyi vuba vuba. Ariko se muwa mwabonye ko n'ubundi aba basirikare bakomeye n'ubundi aba bayobozi bakomeye bakuwe basabwe ko bagera Kinshasa n'ubundi dore BM nshya noneho zizerutse kuva mu gihugu cy'Uburusiya, izi zavuye mu Burusiya, kuko hari zavuye mu Bubiligi, zavuye mu Burusiya, zavuye mu Bubiligi bazisuzuguye. Oya, zavuye mu Bubiligi ntabwo ziratangira gukoreshwa, ziri gukoreshwa ku rugamba. Ni ntoya, inini n'inkeya, izirimo nini za Katyusha. Ariko reba ibi bisasu rikaze mbishyira ngaha, ni bya BM 21. Urabona ko noneho byo byaje bihinduye isura, byaje mu isura nshya. Ibyo ngo bizamara ngo baraje babikoreshe, bari kubikurikisha sa. Anga iyi foto yafashwe ku masaha ya mu gitondo, bari kubikurikisha sa. Ariko nibwo uwitwa Mupenda ayimaye mu kanya gato, kuko ngo yaregeze akazi kadasanzwe, yari arimo arakurikirana urugamba cyane. Ariko ubona ko agenda ntacyo twamuveho cyangwa se ngo tumugaye, kuko aduhereje amakuru menshi cyane. Ubwo ngubwo ni akazi kadasanzwe aba yakoze uyu mugabo. Ariko icyo twabwira abantu nuko noneho ibintu Bwana Edi yamaze guhindura isura. Noneho reka nze mbereka abantu izi ntwaro noneho zimanuwe, kandi na za mbwa noneho hari izindi mbwa zakwikisha sa, kubera ko
zaje zishyirwa ikinshase sinombwa none bazimanuye bazizana hano bari kuzizana mu mujyi wa Goma zose izingizi izimodoka za ziriho kwava za ziri kujyana za ziri kwava mu masaha gitondo ariko zurijwe mu ndege yego izingizi ni zurijwe mu ndege ngirango abantu baraza kubibona neza izintwaro rero ziri kwerekera nubonde muri iki gihugu cya Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu burasirazuba bwacyo niho ziri kwerekezwa nekereza ku rugamba rugiye kongera gufata indi ntera ibi ngibi ni ibintu bidasanzwe bikomeza kugenda bibera muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo amahanga yirengagiza babura uburyo babikavaringa ndetse na Felix Antoine Tshisekedi akakomeza kugenda garagaza ibyo nakita nk'ubugwari kuri we ariko reka dutegereze turebe nibizi intwaro ziri buze kubasha gukoreshwa kuko ni zambere zo ntago baratangira kumenya kuzikoresha girango nk'uko wabibonye hari ni intwaro M23 yafashe nshya ibyo turi buze kugenda tunagarukaho muri iki kiganiro cyo kuri uyu munsi turaza kugenda tubirebera hamwe ariko muri rusange icyo wamenya muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo intwaro zirimo nshya zigera ku 2000 intwaro zirimo nshya yaba izivanze n'izi ngizi zisanzwe yaba ndetse izi ngizi nyine zo bafata mu ntoki yaba n'ibi bisasu biremereye bya BM yaba ndetse n'izi burende ziri kugenda ziyongera muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo nekereza ko ari cyo gihugu cya mbere muri Afurika noneho kigiye kwibikaho intwaro zikomeye ariko kitazi gukoresha ubugwari bwabo rero kugenda bugaragara ku rugamba ubwo reka tuze gutegereza turebe ikiri buze gukorwa ubwo ku rugamba ruri buze kurwanwa ariko mu by'ukuri ubundi ni bya bindi bikorameza kugenda byisubiramo ngizo rero ubwana razo wamaze kuziterekaho abakunzi bacu batangiye kuzibona ibyo ni ibitwaro bivuye mu gihugu ni igihugu cy'Uburusiya niho bivuye byerekera n'ubundi mu mujyi wa Kinshasa niho byerekeye ahangaza ari zitaragera n'ubundi ahangaza ziri kuhava kuko zimaze iminsi zaje bazize cyagiye kiri mu gihugu cy'Ubiriki ahanga none ziri kuzanwa mu mujyi wa Goma yego ubwoba ni bwinshi cyane rero nyuma yuko ihuriro rya AFC ndetse n'abari abayoboke bashya bajemo bamwe bavuye no mu ishyaka rya UPDS riri ku butegetsi batangaje ko ngo bagomba gufata uyu mujyi vuba vuba izi ntwaro rero niyo mpamvu zazanywe huti huti cyangwa gitaraganya kugira ngo bakaze umutekano ubwoba ni bwinshi mu mitima y'abanyapolitike bose bo mu burasirazuba cyangwa se no muri rusange abanyagihugu bose cyane cyane abayobozi bakuru barimo Tshisekedi ubwoba bwabishe mu kubona uburyo M23 yabakubise mu bice bigiye bitandukanye babonye ko n'ubundi bishoboka ko uyu mujyi wafatwa ariyo mpamvu bakajije umutekano bazana ibi BM biremere ikindi nababwira nuko babadirishije kubadirisha no guhinduranya no guhinduranya aba nk'abari mu gace ka territoire ya Masisi bakaza muri rucuru abari rucuru bakamanuka Masisi none ikintu cyabaye FDL bamwe bakwibuka bagera muri 400 bazamurwa mu mujyi wa Goma abandi bagera muri 400 nabo bamanuka mu mujyi hano za mu majyepfo muri Bukavu ubwo kugira ngo bajye gucunga ibikoresho biri kujyanwa Bukavu kuko mwarabibonye ko ariko ibikoresho byinshi biri guhungishwa bivanwa hano ku kibuga cy'indege cya Goma bakabijyana hano muri Bukavu bohereje n'ubundi abandi bagabo bagera muri 400 basanzwe bakorera hano muri Bukavu babazana hano mu mujyi wa Goma ariko ngo ni mu rwego rwo kugira ngo bagabanye n'ubundi impfu z'abantu bari kwiyongera hano mu mujyi wa Goma kubera ko ngo bari basanzwe bahari muri uyu mujyi wa Goma FDLR basanzwe basigaye bakora amahano adasanzwe rero bagira ngo wenda bazane wenda abashya byibuze abaturage batuzi iminsi yakicu yego wenda muri rusange icyo nakubwira ntabwo ari cyo bagamije cyane kubera ko n'ubundi abasirikare bari basanzwe bari muri uyu mujyi wa Goma bari hano ku kibuga kinini cya Goma bamanuye bagera muri 400 bamanuye hano muri Bukavu bari kugira ngo n'ubundi basange izi ndege zajyanwa hariya mu mujyi wa Bukavu kuba ko bari basanzwe n'undi barinda ikibuga cy'indege cya Goma kuba ko noneho kisigaye ibikoresho bidahambaye ahubwo ibikoresho bihambaye biri kujyanwa Bukavu bakugira ngo ariho bashyira noneho ikirindiro gisa nkaho ibirindiro bisa nkaho bikomeye kurusha ibirango uko no gusubira inyuma ariko abantu batabyumva ngo bagire ngo ni ibintu byiza kuri FARDC no gusubira inyuma kudasanzwe kuko ntago umbwira ngo bisa naho nyine basigiye umujyi wa Goma bawusigiye M23 itarinze no kurwana ariko reka dutegereze tuze kureba n'ubundi icyo M23 iteganya gukorera umujyi wa Goma ariko ubwo hagati aho nuko abari muri Kivu ya ruguru bose abayobozi bose bakomeye bahamagawe ikinsha asa bagomba kwitaba abayobozi bose bakomeye barimo
nubundi aba yoboye nubundi abarimo ba meya nabandi batandukanye bahamagawe nubundi na Peter Kazadi uyu nguyu yamaze kuba ashyiraho itangazo ritumira aba bagabo bose bagiye gutanga ibisobanuro ibisobanuro bagiye gutanga nibi icyo turi kwibaza bashyize ubwirinzi budasanzwe bari kumana ubwirinzi budasanzwe hano mu mujyi wa Goma uwitwa Jean Jacques Mamba wahoze ari umudepite muri Congo mu minsi ya vuba aza kwiyunga ku iyoro rya politike rya gisirikare Alliance Fleuve Congo ubwo bari mu birori kuwa mbere tariki ya 15 z'ukwezi kwa kane na 24 bwo byo kwakira abanyamuryango bashya bari bavuye muri UDPS iri shyaka rya Perezida Tshisekedi yatanze ubutumwa bumenyesha leta ya Kinshasa ko Goma bagiye kuyigarurira mu buryo bwa vuba rero Tshisekedi akibibona yagize ubwoba yego Tshisekedi akibibona yagize ubwoba byanatumye n'ubundi akomeza kugenda asaba ko hongerwa abasirikare n'ubundi muri iki gice cy'umujyi wa Goma ibintu byanatumye bagenda bafata imwe mu myanzuro igiye igayitse igiye ikakaye no gufungura abayobozi bagiye batandukanye bagiye bakora ibyaha ndetse yewe no gukomeza kongera abasirikare ngira ngo mwarabibonye ko batayo irimo abasirikare bagera kuri 400 n'ubundi yanoherejwe muri uyu mujyi wa Goma ivuye ikinshasa abasirikare biyongera ku bandi bari basanzwe n'ubundi bahari muri uyu mujyi wa Goma bagenda barwana ku rugamba ibindi bintu bigiye bitandukanye biri kubera mu mujyi wa Goma nabonye rwose abasirikare bibacisekedi abasirikare bacisekedi bari gukora ibintu bigayitse bari kubangamira abaturage bari gukubita abaturage n'ubundi muri gereza n'ubundi ibingibi muri kubona hangana n'ibyo biri kubera muri gereza yaba ku bagore yaba ku bagabo akubona kumbona ubu sibi biraza kwigirwa hamwe muri izi nama zatumijwe gitaraganya ariko nubundi biragaragara ko ntago bajya bagaragara bamagana ubwicanyi bukorerwa abasivili niyo mpamvu nubundi abicanyi bakomeza kugenda bakaza umurego kuko iyaba bahanwaga by'intangarugero twabona byibura uyu murego ugabanuka w'ubu bwicanyi ariko bikomeje nubundi kugenda bigaragara ko aba ba FARDC ndetse n'abawazarendo kongeraho mbonera kure zikomeje n'ubundi kwica abaturage none ubu ntizikinarubanura uwo ari we wese wapfa kubavuga neza M23 baramwica ubwo biragaragara ko noneho bageze no mu magereza bavuye mu mihanda ya za Goma n'ahandi na za Bukavu kubumba bagabo kuntu bari kwigana n'umuntu ari gukubita ikibanza izo ni inkoni abantu bari kubyumva neza ntabwo yasoza umusoro wo ku kibuno kandi no muri gereza yakuraye iyo misoro kuraho ibyo bintu rwose kuraho ibyo bintu biteye n'ubwoba biteye ubwoba mw'abantu mwe biteye ubwoba nk'uko uri kubyumva izo ni inkoni ukaba ari muri gurupe ya WhatsApp baraje babibone n'ubundi baraje ahita babibona ubwo umuntu utarinjira muri gurupe uri gucikwa twavuga ko abantu bari muri groupe babona byinshi ariko icyo tuba dusaba n'ubundi nuko dukomeza gusengera abantu kuko bahura n'akarengane kakomeye cyane kandi uyu Tshisekedi arebera kututarumva Tshisekedi yananditse kuri X cyangwa kuri Twitter cyangwa urundi rubuga rwose akoresha yamagana aba bayobozi ubwo urumva n'ubundi nuko abashyigikiye ibintu barimo barakora hariya n'ubundi kwifata bakajya no mu magereza ubusa umuntu ufunzwe yakuraho iyo misoro nk'uko bavuga katakora ubwo ngubwo iki gihugu cya Congo rero ni ugusengerwa kuko ibiri kubayaho ntabwo bisanzwe reka tugarukiye ku kibuga cy'imirwano tugarukire hano muri za Nyakajanga hiriwe urugamba rukomeye cyane aka gasozi kamaze iminsi no mu cyumweru gishize kari kabereyemo imirwano ikomeye kuri uyu munsi rero kuri itariki ya 17 n'ubundi kongeye kubamo imirwano iremereye cyane ariko imwe mu mirwano yaje kuba isiga batari bakibo ku ruhande rwa Wazarendo ndetse nabo ku ruhande rw'imbonera kureba hapfiriye ku bwinshi buri uraza kubutsa ubwira imibare ko nabonye uri kugenda ukusanya ibijyanye n'imibare y'abaguye muri uru rugamba
rugamba ariko icyo twavuga cyo nuko intare za Sarambwe zaje kuba ruzigukubitsira abo bita abawazarendo ku rwego rukomeye cyane ni nyuma yuko abo mu ruhande rw'imbonera kure nabo bagaragaye bica abasiviri nabo kuri uyu munsi baje kuba bahabwa isomo n'intare za Sarambwe biragaragara ko nubundi izi wazarendo azigikomeje icyo twakita umutima mubi cyangwa se ubugome ndenga kamere noneho baje kwiyunga kubo bita abanyabitenge cyangwa se imbonera kure barimo barica abaturage izi imbonera kure nimba aricyo Evariste Ndayishimiye yazitumye nimba baraje no kwica abaturage ngewe nomiwe kuwifata ukava mu gihugu cyawe tubona ingabo za RDF zijya mu mahanga kugarura amahoro ariko izizo zije zigiye mu mahanga ahubwo gusenya amahoro niko navuga wamaze kugatereka muri groupe bamaze kukabona gaterekemo abari muri groupe rwose namwe mutarageramo mugire rwose murebe uburyo mwageramo nubundi hari byinshi bitandukanye nubundi baba tuba tubafitiye ibyo tugenda dushyiramo n'abandi bagenzi bacu nubundi bagenda bazana amakuru agiye atandukanye bagenda abayabaha gatanu kuri gatanu ubwo rero waba uri gucikanwa izi ni imbonera kure nubundi zikomeje gukora ibidakorwa muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zigenda zica abaturage zititaye ku kindi cyari cyo cyose kuko nubundi bo ikibaraje inshinga suku rwanda igihugu cyabo ahubwo ntekereza ko bari kugenda barushaho kwangiza ibyari byaragezweho Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo rero kugeza ubu ni isibaniro ry'imirwano kugeza amaginga ya ubu hatagize igikorwa ngo hayobokwe inzira y'ibiganiro nubundi biraza gukomeza kugenda gutya nanabonye nubundi igihugu cy'Ububiligi nacyo hari ibyo cyavuze cyemeye kureba ko cyagarura amahoro muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo igihugu cy'Ububiligi cyamaze kuba kibitangaza binyuze nubundi ngo twitege ko kigiye kugarura amahoro muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ntabwo yari yarwaye gusa nubundi byashoboka ko atari yarwaye gusa ahubwo ari inzira yo gukore yakoresheje kugira ngo gakwirakwire kugira ngo abaturage batamuhata ibibazo cyangwa igitutu babonye adahari ariko uriya mugabo yari ari mu buryo bujyanye wenda no gusaba intwaro nagiye uyu ambasaderi rero w'Ububiligi Roxane n'ubundi niwe waje kuba bitangaza urumva ko afite amakuru nubundi y'ibiri y'ibyo Tshisekedi yaganiriye n'umukuru w'igihugu cya Belgique nubundi ariko reka twitege ko uyu Tshisekedi nubundi ari mu Bubiligi arisanga kuko niho yize niho yabaye ubuzima bwe bwinshi we ntago yabaye muri Congo igihe kinini buri papa we niwe wahasurinze cyangwa warwanye yari impirimbanyi y'amahoro nyuma yo kwitaba Imana amatora buri gihe gitoya rero yaba byaje kurangira abanyekongo bashumbushije ibyo bari kumukorera bashyira umuhungu we ku butegetsi bazi kameze nka se ariko baje gusanga rwose batandukanye kure cyane yego baje gusanga batandukanye cyane bari bazi kameze nka se ariko reka dutegereze turebe nubundi ari giye wasanga bashobora kuba bari kubivuga muri ubu buryo ariko wenda bafite ikintu kizima bashobora gufasha nubundi Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ubwo nabyo tubyitege turebe ko hari gishobora kuza guhinduka mu minsi iri imbere ariko ubwo Ububiligi ni ikindi gihugu kigiye kwiyunga kuri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kugira ngo baze kugarura amahoro n'ubundi mu burasirazuba bwa Kongo ubwo nabyo nticyaba kigiye kuba ikindi gihugu kigiye kunanirwa n'ikiyoboka iby'intambara cyacyananiwe tayari cyacyananiwe yego ubwo cyagakozwe haba ari uku kuba harebwa niba habaho ikijyanye n'ibiganiro bakabasha kumvisha uyu Felix Antoine Tshisekedi k'ibiganiro ari byo bya mbere kuko nicyo kintu mbona njyewe cyagashyizwe imbere kuruta uko bajya mu bindi bigiye bitandukanye kuko bivuze rwose uwo bita Chikwete we wahoze ari perezida wa Tanzania kuri ubwo buryo bivuzemo yagiye muri Uganda kuganira na Museveni kubijyanye n'uburyo bakunga bano bagabo bombi cyangwa se bakunga uruhande rwa FARDC ndetse n'urwa M23 kugira ngo barebe ko umutekano wagaruka biciye mu buryo bw'ibiganiro kubera ko buriya baravuga ngo intambara irasenya niyubaka yego intambara irasenya niyubaka kuko n'abaturage bari kwapfira n'ubundi ngira ngo ni ibintu byigaragaza hari ibimenyetso hari amavideo hari n'ibindi bitandukanye
bitandukanye bigenda bigaragaza ko muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo nyine intambara isenya koko itubaka kandi nahandi hirya no hino uretse no muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo gusa nahandi no hino hirya no hino nyine bigenda bipfa ariko ubwo tugaruke no ku mirwano itandukanye igikomeye yabaye nubundi muri bice bya Sake nabonye muri bice bya Sake ho uko byaje kurangira M23 rwose yaje gukubita umuntu imukubitana nibye byose ubwo ndavuga Wazalendo itwara intwaro nyinshi cyane zimwe mu ntwaro yagiye itwara rero ngira ngo bwana Lazo mu ntwaro cyabatwaye ushobora kugenda utureberamo zimwe na zimwe ushobora guha kubwira abadukurikiye kuko bwana Mupenda ngira ngo yazi kubwiyeho harimo imbunda za Asoto Izo imbunda za Asoto Asoto Lifos Yes, Asoto Lifos. Asoto Lifos. Izimbura ni rya mbere ngena ntizibonye. Eh. Ni rya mbere nari ndazumbishe cyane. Ubwo ngo ndebuze kuba nshaka amafoto yazo. Yego. Nize ko zibahereza. Yego. Imbunda rero zisa nkaho ari cyano muri Kongo kuko zaho bazerendo. Zazimaze iminsi mike zivuye mu gihugu cy'Ububiligi. Nzazinzazanwe na bya bikamyo ndetse na bya bidege bya byasizanye mu gihugu cya Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Urumva rero izimbunda nishya. Nishya kandi izimbunda zifite ikintu cyitwa iko zimeze zifite ikoranabuhanga ariko zimbunda zimaze iminsi mu bindi bihugu bitandukanye ariko urabona ko rwose ni utubunda dusa nkaho dukaze mukunda yego okay ni imbunda ziremereye zimeze zenda kumera nka AK-47 zenda kumera nka AK-47 yego nekereza ko izimbunda nibiza gukunda nago wambwiye umubare w'izimbunda zari imbunda zigera muri 35 zo baje kuba bakabaza rendo imbunda 35 nge saba wazare baza wazare urumva ko zari zirimo n'abasasa ara ubunda muri nyakajanga hapo wazendo bagera muri 20 abandi bacitse bahunze birutse nyine bati ntwaro Yeah, we batay intwaro niyo mpamvu mvumba ko hafashwe nyinshi. Yego, urumva ko intwaro 35 ni nyinshi cyane. Ubwaho ni nubundi muduce two muri Sake, twanyakajanga barwaniragamo muri Europa Mayama tanda niho ibyo byabereye. Urumva ko nindi nyungu kuri FARD kuri M23 ubwo ntekereza ko nubundi imirwano iri buze gukomeza. Niba batangiye kubona ko intwaro nshya bazifata M23 ishobora kuza gukomeza kurwana. Zirazo ziramenyerewe ariko zikorwa na Dadi. Yego. Zizikorwa n'abadage bazita imbunda yitwa HK 416. HK 416 nazo ziri muzafasha. Ziri muzafasha. Yes, urumva ko M23 iri kunguka bazongera kubaza se aho bari gukura intwaro. Ntekereza ko bitakunda. Izimbunda nazo zisanzwe. Ndacyababwira. Ari izindi munda nyinshi zitandukanye rega bafashe ibimbunda byinshi. Eh. Ari izindi zikoreshwa n'abarusiya ariko. Izizo bafashe zingahe zizabadage? Zizabadage. HK 416. Bafashe 25. Bakoze 25. Bafashe 25. Ubwo zose 25. Ubwo zose hamwe n'ubundi ubwo ya 35 na 25 ubwo ni 60 nyine. Nibare yange maze kuba mike. No gusaza ni bibi nyine ariko ntago urasaza cyane. Uracyafite byinshi byo kugenda ugeza ku bakunzi bacu urabona ko ibibunda izindi ntwaro zafashwe nizihe MK 12 nazo zirimo zafashwe urumva ko SMG zo zisanzwe zihari n'ubundi ubwo n'indi nyungu ariko n'urundi rwego bagenda bunguka byinshi ubwo M23 RPG nayo bayifashe nagarimwe ano bafashe RPG zigera mu 8 ibintu byiza cyane kabisa umunsi M23 iri hejo mara akora ikintu cyitwa operation kuko baritegura kwakira ingabo nyinshi yego ziri mu myitozo arabonagana yego ntago yibuni munagana gusa no muri kiwanje no muri kiwanje n'abandi benshi cyane rero muri ibyo bice ndetse ari nahandi bari gukora imyitozo ariko nashaka kuhita mvuga akakanya kuko ntago atuje ntago ari umutekano wuzuye yego ntago bari kwakora ariko bakiri no ku rugamba yego kwako atari umutekano wuzuye ntago nahita mvuga aho bari gukora intwaro kuko abazana nabo baratwumva ndetse na FARD bose baratwumva kandi bakirimo kudefenda abantu barimo baritoza ntago ahora bahitana cyangwa bakomeretse yego niyo mpamvu rero nababwira gutyo ubwo nabashaka gufasha M23 urumva ko bafite uburenganzira stoke ntizamaze kuzura zibunagana ubu ntibafunguye izindi kandi hari abantu benshi n'ubundi bo kuzifata bazikoresha zisa nkaho nyine ubiko ntago ubiko y'imvetu ifite bwapfa kuzura bari gushyira hantu henshi kandi ikindi ubiko bwari busa nkaho nyine bafite intwaro nyinshi zirusha n'umba bafite ariko barashaka kudepa ku buryo bagomba gutangiza igitero cyo gufata goma
bafite ikintu cyitwa intwaro buri ntwaro yose buri ntwaro yose ku buryo FARDC nta kintu na kimwe igomba kugira gute kubakangisha yumva bafite imbona HK 1013 barazifite nyinshi cyane bafashe ndetse hari n'izindi bagiye bafata ariko izizo irya mbere twa twumvise bazifashe kugira bakimirwana zimbona nago FARDC kunda ko zikoresha akora gukoresha SMG bagakunda gukoresha AK-47 urumva ko iya HK 1013 ikorwa mu Budage ntabwo bari bwa ntabwo bari bwa kure kwifata yego urumva ko ariko se M23 bazi kuzikoresha ra niba wababajije mupenda yababajije zimbunda ntwazana na basore mwazasara abano basore mutsababona gutya barize wa mono uyu bari gutuka n'ubundi hanze bari barahunze none bibaze nk'aba ba diaspora bari kuza bashobora ko banavuye mu masomo buriya ya gisirikare irya none mu bihugu bari barimo bazanye n'ubundi bumenyi bugiye tandukanye ariko nk'aba ba Sultani Makenga ni bamwe mu basirikare bafite urwego rw'im babisaziyemo kuva za 97 barwana mu ntambara yo gukuraho Mobutu uyu yari arimo nakabarebe yego eh Mobutu sesese ko waza banga nago ubundi ntago ubumupfobeje ubwo ngogo rero ribaze kuva icyo giye kugezana n'ubakirwana ntambunda ntantwaro nimwe uyu mugaba batazi gukoresha urumva abayigisha n'abandi batoya bakizamo ba Colonel Nzenze nabo bafite urwego bagezeho rukomeye cyane abo bitsa ba Colonel Lietu na Colonel Wiringoma n'abandi baba hati bose ni bamwe mu basirikare bakomeye nizera ko ntambunda batazi gukoresha ba brigadier general gaceris yego nabagaceri nabo nabantu bakomeye hano harimo abantu benshi cyane baba bicekekeye barimo hari ndega M23 ifite igisirikare wagira ngo ni iki gihugu ndani rwose unagitegereje bitewe n'uburyo gikora kirorganize ibyo bakora ku rugamba ibyo baba bagiyemo ku rugamba ntekereza ko nabo ni bamwe mu bantu bo gutanga isomo ry'abasirikare ndetse n'inyeshyamba muri rusange kuko inyeshyamba zifite agaciro ni M23 niwe bafite agaciro kuko barwana ku baturage rero batangiye bitwa inyeshyamba bemera kwitwa inyeshyamba ariko nyuma na nyuma baje kugaragaza ko atari inyeshyamba babinyujije mu bikorwa pana guhora bahanganye ku munwa abahora babwira M23 biragenda bite mu muhore mukora ibi ngibi ngo mwe muri inyeshyamba hirya no hino rero ngira ngo M23 byamaze kumenyekana ko ari abarwanira n'ubundi ubutabera abarwanira abaturage bicwa muri mu burasirazuba bwa Kongo kugira ngo bahabwe agaciro ibyo byose ni biranga M23 tunagaruke rero kuri byinshi bitandukanye tugaruke ku myigaragambyo yabaye abantu bajyanwe mu magereza amagereza arenda kuzura mu mujyi wa Goma babafunze uyu munsi polisi yakoze ikintu cyitwa umukwabu urabona ko abagera muri batanu nyuma y'uko imbonera kure zibarashe abapolisi bagoma bo babajyanye n'ubundi mu magereza magereza yuzuye rwose bari kugenda babafata abari kwigaragambya bose bavuga ko batishimiye meya babajyana mu muri pandagari bagenda bigaragambya banaho bagiye bigaragambya nyuma yo kugeraho rero bakubiswa ikiboko mwabantu abasore n'intwari abasore n'intwari nyuma yuko mu gitondo bari bafasha bamwe muri bagenzi babo bavuze ati nubundi ntago muri kudukanga turakomeza mpaka barongera bafata abandi urabyibuka mu masaha y'igicamunsi baranga bakomeza kwigaragambya ndetse imyigaragambyo imeze nk'iyanduye iva ahangaha igera no mu bindi bice urabona ko batangiye kubafunga bari kubakubita ariko buriya nubundi mu myigaragambyo ntago waburamo ibitambo ariko nubundi impamvu bari kwigaragambya hari igihe bizarangira abantu basore bibutswe nk'intwari kubera iki gikorwa bakoze ndebera n'abagabo n'abarakari ariko akumwa nta mikino bagira bari babafunze bari muri pandagari bazamura aya marinda n'ubundi bigaragambye aravuga ati niba tubishaka ibyo bintu n'ubundi kubera bari bazi ko bari mukuri bageze mu gereza bakimanitse ibi bitambaro ariko bakubiswe nzi kubibabwira bakubiswe baza banakubiswe kiboko bagikubiswe ariko nyine twavuga ko uyu nguyu niwo mutima ukwiye kuranga umuntu uharanira amahoro ndetse we ukunda igihugu aba nibo tuvuga ko bakunda igihugu ubundi ureke bari abawazarendo baza babeshya ngo n'urubyiruko rukunda igihugu ahubwo bari n'abanzi b'igihugu kuko abangaba nimba wifata ukarwanira ishyaka bagenzi bawe kugezaho kubitwa bigeze ahangaha ni ikigaragaza ko aba basore bafite imitima ikomeye cyane ndetse bahagurutse buriya n'abandi ntibacike intege bafata batanu hakaza nk'ibihumbi bitanu
nubundi babona ko nta magereza babona yo kubafungiramo byarangira bumvishije icyifuzo cyabo ngira ngo na bagenzi babo bemeye ko bajyanwa nabo bakoze amakosa bakabaye babarwanyeho nago ntago warwana umuntu ufite imbunda urarwana nawe kandi bo nawo baranabarasa sino kurasa ibyotsi gusa barabarasa bya nyabyo ubwo urumva ko ari ibintu bigoranye cyane bidafite ikintu kinini byasobanura ubwo nagiye mbona byinshi bitandukanye n'ubundi na ruswa ikomeje kugenda ivugwa muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'ubundi abayobozi benshi bagiye batandukanye bari kugenda bakomeza kugenda bayigaragaragwaho ariko nibaza nti ese guhamagarwa mu mujyi wa Goma bihamura iki kuba bahamagawe mu mujyi wa Goma bishatse gusobanura iki yesi ndamenye intego yabyo ubwo wenda turaza kubigarukaho mu bindi biganiro byacu bitaha ni tubasha kumenya ukuri kwabyo ni tubasha kumenya icyo bagiye gukora mu mujyi wa Goma n'ubundi nako ikinshasa turaza kumenya byinshi bitandukanye ni tubimenya turaza kugenda tubibabwira n'ubundi ariko impunzi zikomeje kwiyongera abana bagera ku 50,000 bamaze kuba imfubyi n'ubundi muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kugeza magingo ya rero ntekereza ko abigaragambya basaba ko iyi M23 yakomeza kurwana igafata Goma mu buryo bwihuse kugira ngo haboneke amahoro muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo aba bantu bari mukuri rwose kuko nta gukomeza kubona imirwano iba muri ubu buryo abana bayumfubyi ababyeyi baba bapfakazi abandi baba yego ababyeyi baba bapfakazi n'abandi bose bagiye batandukanye abana babimfubyi n'abandi bagenda batakaza imiryango yabo ntekereza ko muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo cyane cyane mu bice n'ubundi bigiye bitandukanye bya n'ubundi by'uburasirazuba bwa Kongo hagakwiye kugira igikorwa ibi bintu bigacika koko noneho na kamaramaza mugani uyu mugabo ngo ni Corovis none ibintu mbonye birabine bwoba none abawazare none nago ku rugamba bari kujyana imihoro gusa bari kujyana ikintu cyitwa amacumu basongoye amacumu ngimihoro ntago ikiri kubabangukira ngo bari barajugunya umuntu bakawumujugunyira bagahita bagukubita iryo umugongo ushatse kubasiga bakabara kurangije nyine ubu nta bintu byinshi ni ukwica gusa dore nguyu nguyu dore umubawazare ndanga ufite igicumu yaramaze kujijomba umuntu ese bari guhiga inyamaswa n'intare n'ibiki kandi cyane cyane bari guhinga dore ikiganza cy'umugore bari bagiciye hano baragigenda bagitemberana se abantu banana ntari mu bibazo yihore nta bumuntu gendera urambwira ko aba bantu nubundi imirwanira mutsihagaze bitewe n'uburyo bamaze kugira umutima wa kinyamaswa byagenda bite ahubwo Kongo izashiduka nibabura bo bica nabo bwabo bicane cyangwa se nk'umuyobozi umwe bamufate bamwice kuko Kongo nimba itabona ibintu bari gukora simbizi n'ukuri nka Tshisekedi yavuga ko ayoboye igihugu kimeze gute kiri kuberamo ibintu bimeze gutyo yavuga ko ari perezida ahagarariye iki muri Kongo ku buryo atabasha kubona ubu bwicanyi ndengakamere bugeze kuri uru rwego ase aba amahanga yo ategereje iki kugira ngo ahaguruke yamaganije jenoside iri gukorerwa abantu baturage yego hari n'abandi bantu bagiye batandukanye bagiye batanga ubuhamya hari nk'umusore winjiye muri 23 sindi buvuga amazina ariko ndavuga ngaruka nsa n'ugaruka ku mateka ye turi buze kubigarukaho n'ubundi uyu musore munyemerere tuze kubigarukaho ndabona ari ibintu byinshi cyane ariko yemeye nawe kujoininga M23 n'abandi ubwo nabo ba joininga M23 bayifashe rwose yaba mu buryo bw'amafaranga kuko M23 irwanira abaturage barakomeza kugenda bongera imbaraga zigiye zitandukanye kugira ngo bakeneye imbaraga zitandukanye kugira ngo babashe kurwanirira abaturage nabo bagende babona amahoro muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nabo ntacyo bacumuye n'ubundi bakeneye kubaho nk'abandi bakeneye kubaho nka bagenzi babo bo mu yindi mijyi ndetse no mu bindi bihugu kugeza amaginga rero muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo hatabonetse amahoro n'ubundi turaza kubona inzira karengane nyinshi zigenda zipfira ku rugamba ndetse n'abandi bagenda bapfira ku rugamba batatangije batarwanye ahubwo kuko babasanzeyo kuko batuye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ntekereza ko mu minsi iri imbere hari abazaba batifuza n'ubundi kumenya ko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ibaho wabonye umugabo Mr. Volker Turka Mr. Volker Turka cyase reka tuvuge Turka kuko ni umugabo n'ubundi Turika nabyo birashoboka rwose ariko ndabona yahuye n'ingabo za Samidi RC
ziri muri muri za Sadeke nyine ziri mu butumwa bwa Samedi Alas yahuye no witwa General Diacopo niwe bahuye urumva ko ni umuntu wa BC umuntu wa BC Diacopo muri uyu mugabo turuka biri kuvugwa ko nga ahagarariye United Nations bivugwa nibyo ahagarariye United Nations High Commissioner for Human Rights urumva ahagarariye umuryango n'undi w'uburenganzira bwa muntu ureberera uburenganzira bwa no kubureberera nabwo babubungabunga cyababwitaho yego kubureberera nose wowe cyabonye kindi bakora ni kiye kidasanzwe ara muri ko nange birano byo njye kuyo nkahagara nange nabikora ntaje ibyo ngibyo nabishobora so kugira ugaga yarano witwa Bituke turabona hano mu ruhande rw'iburyo reka mbite mushyira kuri screen kugira ngo abantu yego abantu banamumenye tujye tujyana nabo yego tujye tujyana nabo ngo turi kuvuga ngo ibiki bagahera bakabura ibyo turi kumubabwira ni imiryango turayirenganya n'inyito yayo ukuntu ivuga ngo nukureberera ubwo nukureba nyine nta kindi nta gikorwa ni watching nuwoci nta guko nta gikorwa kirimo aho ngaho reka tubyemere ko ari ukureba ariko sicyo bagakoze uburenganzira bwa muntu muri Kongo hari na gato gahari nta nubwo ubahirizwa habe na gato uburenganzira bw'ikiremwa muntu n'ubundi hari muri Kongo ugenda buha wamunye Mr. Turika niba wahangirika Turuka Mr. Turuka ariko umuntu witwa General Mwabisi ariko uyu mugabo yagaragaje nuko nyina amahanga atumva mu minsi isheze yatanze speech igaragaza ko muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo abaturage bakomeje kuhapfira rwose wenda ari n'igihe mugane tubarenganya nta ngabo bafite zaza kurwana baba bakoze ibishoboka ijwi ryabo ariko babwira nk'ibihugu nyine bikomeye byakabaye bigira icyo bikora ariko tukabona ko ahubwo se nimba baza hano tukabona bifatanya n'ubundi n'ubutegetsi cyase n'abasirikare bari gushyigikira ubwicanyi ubwo n'ubundi ntibaba bari kureberera nk'uko twabivuga uyu rero Mr. Turuko ubwo reka twizere ko wenda hari speech cyari ibiganiro ari buze kugirana n'abasirikare nk'aba barimo abantu munwa BC ndetse yewe n'abo ku ruhande rwa FARDC kugira ngo barebe uko bagarura umutekano bareke gukomeza guhonyora uburenganzira bwa wenda niyo hagira igikosoka n'ubundi tuzagenda tubibabwira kuko nyine amateka n'amateka ngo bari kwiga ngo kuri intambara ngo y'umuvetara ndetse na FARDC ari kuyigaho se bafashe iki kuyigaho rega ni kimwe none se kinzira yizi hano mu mujyago mubonye bikomeye ndetse na FARDC yabirukanye mu mugi wa Goma muri Rwindi imbere na mbere yarahibirukanye muri Sake n'ubundi muri mujya kurinda goma yego barabirukana bamwe bahise banataha abasubira iwabo bwo barimo abashinwa bahise bagenda rwose ibyo bahuriye nabyo muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo nekereza ko bazabivuga imyaka bari bamaze gukuramo ni gute wamara imyaka igera kuri 20 barahangirikiye bahasize ibikoresho 20 ningahe amafaranga bakuyemo se angana iki barasahuye nabo barimo arasimbura ubuzima bw'umuntu amafaranga se nose ko tubona n'ubundi nabo usabangije Kongo bangirije Kongo bababeshya ko rwose ngari umuryango w'umwe bwabibumbye agusa icyo tubona cyo nuko uyu muryango ari uwabaringa nta kintu na kimwe ujya ukora mu kugarura amahoro yego nta kintu na kimwe ujya ukora mu kugarura amahoro niyo mpamvu tubona n'ubundi hakomeza kugenda habaho intambara za hato na hato mu bihugu byose birimo MONUSCO mu bihugu birimo UN ntekereza ko nta kidasanzwe bakora ariko birakabije muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu bihugu byo muri Afurika birakabije aho iri haba jenoside ariko rero ko niyo muri Kongo nayo urwego igezeho twayita jenoside oya ni jenoside nuko ubwo amahanga yanze kuyemeza kuko twa nk'abantu wenda twagiye twiga amateka tuzi ibimenyetso biranga jenoside tuzi ukuntu jenoside itangira tuzi ko itegurwa n'ubundi n'ubuyobozi n'ubutegetsi bagashyiramo propaganda abaturage kugeza ikozwe ubu rero n'ubundi irakorwa neza niyo shusho n'ubundi iri muri Republika nta kimenyetso na kimwe cya jenoside kitarimo hariya ubwo ahubwo turibaza ni ryari ubu amahanga zaguruka ngarwanye ibi biri komeje gukorwa na Kongo ese bazakomeza kureba inyungu zabo z'ibyo basahura muri Kongo ubuzima bw'abaturage bukomeze buhangirikire
yego ni ibintu twibaza turi benshi ubwo reka dutegereze turebe niba hari icyo bazakora nyuma yuko berekeje wabo niba hari icyo bazatekerezaho bakavuga bati ibi ngibi twasize dukoze muri Republika na Demokarasi ya Kongo si byo twagakwiye kwisubiraho tugagerageza gushaka amahoro ariko reka tubitege amaso turebe uko bizagenda n'ubundi Ikibazo ikibazo barareka bikaba byarangiza hashira igihe ugazasanga bari kurwana no kwicuza cyangwa gusaba imbabazi n'ubundi nta kintu bakiramira uko ubumaze kubimenyera nose nkuko ibihugu byose nibyo mpamvu nakubwiye ngo Tanzania iri gushaka kwikuramo yaba South Africa nayo iri gushaka kwikura kuko nta bihugu bifite ubushobozi bwo kuba bwakavaringa ibibazo u Faransa buri gukavaringa ku Rwanda ubwo urumva rero bakabaye bafatirana ibintu bitaragera kure ku rwego nk'urw'ibyabaye mu Rwanda ahubwo bagahita bakemura iki kibazo kuko nk'ubufaransa turabizi ni kimwe mu gihugu gikomeye rero nk'uko babonye ibintu byabaye mu Rwanda bahibereye ku gihe cya Minwari nago bakabaye bacicika cyangwa barebera ni igihugu gikomeye cyaza muri Kongo kikahagarika bino bintu cyangwa kikaba cyaganira na Tshisekedi ibi bintu bigagara ariko murabona ko ibihugu byinshi bigiye bitandukanye bifite inyungu bikura muri Kongo ariyo mpamvu bidashaka kwiteranya n'ubutegetsi bwa Kongo kugira ngo bataza guhomba izo nyungu. Niyo mpamvu ntekereza iri gutuma n'ubundi rugamba rukomeza kuba urugamba kandi urugamba bakagombye kuba bahagarika yaba ku ruhande rwa FARDC nyine bitewe nuko kugeza amaginga nago numva impamvu muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo Perezida Felix Antoine Tshisekedi yabatemera ibiganiro kandi ariyo nzira ya mbere y'amahoro muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo iki cyonyine ni ikintu cyerekana ko abari kumugiya mu matwi bamugira inama nabo ni inyungu bishakira nyine nta kindi gusa uko mbona hano muri Kongo ibintu bihaba njya mbona bizamera nka fotokopi ibyo mu Rwanda kuko jenoside yakorewe abatutsi hano mu Rwanda yakozwe n'abanyarwanda yateguwe n'abanyarwanda ikorwa n'abanyarwanda inahagarikwa n'abanyarwanda cyane rwose muri Kongo nawo rero nuko iri gukorwa n'abanyekongo ikorewe abanyekongo iri no guhagarikwa nibo bari gushaka gutabara n'ubundi n'abanyekongo nibo bashaka gutabara nakereza ko aba bana b'igihugu bakagwiye gutabarwa n'amahanga nayo akazagira uruhare n'ubundi mu mateka ya Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo kurutuko byaba jenoside nyine gusa gutyo gusa urabona hano abasore b'ineza asaranga ukuntu bafite morale ndabona bafite morale rwose aba basore rero barahemukiwe pe bikomeye cyane ndaza kubabwira inkuru yabo mu kiganiro gitandaza kubabwira inkuru yabo mu kiganiro cya mu gitondo kugira ngo byibuze tunamenye impamvu aba bantu barwana tumenye se 23 irwana kubera iki niki gituma ikomeje kugenda isatira ibice kandi barwanisha umutima wabo uko byagenda kose ntekereza ko ni bimwe mu bintu bya mbere bikomeye bituma 23 irwana n'umutima wabo reka twigarukire ku kiki kuri iki kintu kinuze cya kuri imirwano kuri deployment iri gukorwa hano rwinshi rwindi haraye abasirikare benshi cyane b'ingabo za FARDC bari ku deployingwayo ariko uno witwa General Sultan Makenga ntaryamye ari gutegura abasore bari buze koherezwa kugira ngo bataza kwagaba igitero mu gitondo cyakare kuko barashaka kwagaba igitero abasirikare ba FARDC ndetse nanga mu kibaya cyangwa muri kibumba muri bibiya baharaye abantu ba FDL rwose baraye bari gukora ikintu cya deployment idasanzwe yo kugira ngo baze kwivuna ngo mwanzi ngubwo niyo mfite abarimo bavuga ariko nago bibuze kubahira bwana Edin ibyo nabwira rero sinzi ubwo twaza kugaruka mu gitondo tubabwira byinshi bitandukanye ndetse nibyo muri bweramana naho hari gukorwa deployment gusa icyo navuga hano muri Minova abasirikare benshi ba FARDC bari kuvayo bari kwifira abasirikare benshi ba FARDC n'ubundi bafite ubwoba bwinshi cyane bwo kuba batasoza urugamba neza no kugenda bapfira muri iki gihugu n'ubundi cya Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo bita igihugu cy'amavuko igihugu cy'ababyeyi ariko mu by'ukuri batitaweho batahabwa n'agaciro ndetse n'ibyo bemerewe n'ubundi batabihabwa bimwe mu bintu biri gutuma n'ubundi aba basirikare ba FARDC n'ubundi bakomeza kubangamira abaturage ntekereza ko ni nacyo kiri gutuma bata urugamba bagasiga n'intwaro ubwo rero urabona ko bisa naho bari kugurisha nyine urabona ko ku munsi w'ejo byibura hagomba kubyukira imirwano nk'uko tubona izi deployment ahubwo turaza kugaruka mu gitondo cya kare tubagezaho ese izi deployment ziraza kubyuka mu rukerera barwana biraza kuba bimeze bite n'ubundi cyo twabizeza nuko turi bubyuke kare tubageza amakuru meza cyane reka ngushimire bwana Krovisi nanjye mbashimire cyane we na Edi mwese mbabwire ngo umugoroba mwiza Edi na reka ngushimire cyane yego wakoze cyane n'aba
badukurikiye bose bakose mu kanya gato n'ubundi turagaruka nje myita mu kanya gato kuko mu gitondo se ntihageze kuri bamwe hageze rwose ubwo rero tubifuriza kugira ibihe byiza bari badukurikiye aho muherere hose reka mbabwira ati mugire ijoro ryiza bari ku masaha y'ijoro namwe imana ikomeze kwana namwe astravista